Bella aratwite. None se koko iyi nda atwite ninde wayimuteye? Ko Dave mu byo avuga byose avuga ko iyi nda Bella atwite yayikuye ahandi. None se Bella ukomeje kwica urukundo rwa Dave niyo nama wamugira? Turabizi neza ko ibi byose nyina wa Dave yabyivanzemo, kandi nyina wa Dave icyo ashaka ni umwuzukuru, ntabwo areba ku byishimo bya Dave. Kandi uko nyina wa Dave abyivangamo akazana Bella kwa Dave, ni ukwica urukundo rwa Benita ndetse na Dave. Ese niyo nama wagira mama Dave? Ese niyo nama wagira Dave? Niyo nama wagira Benita se muri iyi kesi? Nshimiye buri muntu wese turi kumwe muri My Heart Analysis, ikiganiro cy'abafana ba My Heart, aho mugenda mutanga ibitekerezo ku ngingo tuba twabahaye maze natwe tukabisoma. Ibyo bitekerezo akaba ari byo duheraho tubahereza episode mukunze kandi mwishimiye. Nshimiye buri muntu wese turi kumwe mu kiganiro, basabe no gukora subscribe kugira ngo mwinjire muri My Heart Fans. Umuntu utarakora subscribe rero nizere ko iki ari cyo gihe cyiza cyo kuba yayikora kugira ngo nawe yinjire muri My Heart Fans. Dushimire Dati cyangwa se Kiramani Yannick bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwita, maze tuze dutangire tumubwira ati warakoze, kuko ni umugabo utekereza ku bafana be. Niyo mpamvu yashyizeho uyu murongo mugari w'ibitekerezo by'abafana. Urakoze cyane. Dutangire ikiganiro cyibanda kuri kese zabaye muri My Heart, ariko My Heart ikarangira zidasobanutse. Izo ngizo turaza tukazizana tukaziganiraho nk'abafana. Ikaze neza, ariko mumeze neza, reba uko twumvira hanze y'igihugu cyangwa se mu gihugu, haba mu majyaruguru cyangwa mu majyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, no mu mujyi wa Kigali. Nizere ko umeze neza. Kese ya kabiri rero nyuma ya Dave tugiye kuba twajamo ni kese ya Nana ukomeje kugorwa cyane no kuja kwerekana kwa Suzy. Iyi kese turayifatanya n'iya Yves, kuko Suzy turabizi neza ko ntabwo yemera abakene. Ese niye nama wagira Yves cyangwa se Nana? Ni ukureka kuja kwiyerekana kwa Suzy, cyangwa se nuko bagenda bikaje iyo byakagiye? None se bagiyeyo ari Nana agiye kwa Suzy na Yves akajayo, bose Suzy akabanga, niyo nama wagira aba bombi? Nuko batandukana n'abakunzi babo, cyangwa nuko bakomeza bagahatana bagakundana? Nanone tugiye kugaruka kuri kese y'uwo bita Sankara wagiye kwa Jojo ari nk'akazi, byarangiye akunze Jojo. Ese niyo nama wagira Sankara? Nuko yakwica diru ya Yannick agafata Jojo, cyangwa se nuko yamanza yarangiza bya Yannick akabona gukundana na Jojo? Nese cyo gihe azakundana na Jojo, Kasha we azaba ari aho? Kasha azatuma uwitwa Sankara akundana na Jojo? Nihe nama wagira Sankara rero? Indi kese tugiye kuzaho ni kese igoranye cyane, abantu baribaza ngo bizarangira bite. Ni kese ya Nzayino ndetse na Scott. Nzayino na Scott barakundanye, gusa Nzayino icyo atazi ni uko urukundo rwabo Rwema ari we papa wa Scott ntabwo arushigikiye. Nese niyo nama wagira Rwema? Ibi byose biri guterwa n'ikinyoma kiri hagati y'uwo bita Rwema ndetse na Nzayino na Scott, babitse ibanga. Gusa kuri ubu ngubu Natasha yikundiye Scott. Ese niyo nama wagira Rwema kugira ngo ibi byose birangire? Nuko yavuga ibanga abitse, cyangwa nuko yabiceceka? Ese niyo nama wagira Natasha? Niyo nama se wagira Scott? Mwakoze kubana nanjye, tuzongere duhure ubutaha. Nitwa Kingman, ndabashimiye.